So gakecurire kubona wanjuma nakuriye injuma kuri agatini. Nuko ni comedy. Ubu nibwo ubyutse kuva igitondo cyose. Yampaye inka data, ubu uryamye bityo ukaryamira imisure we ivuye konera umupfakazi. Sinambiye kubana nawe. Yampaye inka data, urambiwe kubana nanjye? Narakureze aho ukuriye ubyimbye utwo tusabo tw'intanga twawe, urambiwe kubana nanjye? Uti iki? Nagize ntese wa Inzu macuho? yose inuka amagadi yawe. Uta amagadi, ariya magadi kariya gutunze wowe ukagadwa n'iminsi kayamira bunguri. Ariya magadi wantumbe, ntabwo uzi ko ariyo avamo udufaranga tukareba yuko twabona ikijumba, tukabona njya n'akagari. No kwigendera rwose. Meze uti tugenda, uzi ko ndi nyina wa nyoko wo kakubitwa n'inkuba we, urabizi? Najya no kuba muri rigore rwose. Urakabiri weza amenyo kakubitwa n'inkuba kapfa utakize, niko wo gapfa udashokeye nkawe, wo kapfa utikamiye n'amashunushunu we Medi. Yampaye nka data, ubundi kera abana bubahaga ba nyirakuru, niko wowe icyubahiro wagitaye, wowe ugatakara ku gasiba, niko wowe ugatakara ku. Ndashaka kukwirukana, ndashaka kukwirukana ugende, ndaguhaza. Yampaye niko Medi, urataha wabuze iki mwana wa? Urataha wabuze iki? Kibondo kuzi ko utwo dufaranga nkuyemo hariya dusangira akabisi n'agahiye. Ugiye he mwana? Sinakureze nyoko? Ntuheruka kungaburira umuceri n'ikijumba. Uragacura mu mutima cyangwa ucuramo ibihaha? N'ibisusa. Njyewe niko gasusurwa ubwonko we. Wowe ugira imana nabyo ukabibona. Ndambiwe, ngiye kwigendera rwose. Uti kugenda, urakagendesha inda nk'inzoka cyangwa utaruke nk'igikeri kwa tanazi inzara ntigiye kubica, wowe ukicwa n'agahiri k'agahinda we, niko wo kwisasira umugera we, niko Medi. Ubu nyoko yirirwa bunze umwabya awuha umuhisi n'umugenzi, ugiye kubana n'iranjuma. Ngiye kwigendera. Bamusyo kuryamyaho, bamusyo kuryamyaho. Niho.